Hari mu masaha ya saa tanu z'amanywa ubwo umugore w'umunyarwanda kazi ngo rewe urashakiye mu gihugu cya Uganda yageze muri gari ya Musanze avuye mu gihugu cya Uganda maze ngagerageje gusohoka mu modoka biranga. Ubwo twaganiraga n'abari bahari babonye uko byagenze bavuze ko mu makuru bumvise ngo bishoboka ko ari imyuka mibi umugabo we w'umugande bari barashakanye yamwoherereje dore ko ngo uyu mugore yaraturutse umugabo we kubera ko batari babanye neza. Abaturage twaganiriye tubasanze muri gare ya Musanze aho ibi byabereye dore ko babidutangarije. Baraduhamagaye bati umugore yanze kuva ku ntebe yamatanye n'intebe. Noneho tuza turi kwirukanka twese abobose uri kubona abobose. Baje bari kwiruka ico kibazo bajemo. Bose bahurujwe n'umubyeyi mugenzi wacu wafatanye n'intebe. None tuhageze tukoko duhageje mu idirisha dusanga umubyeyi yanze guhaguruka reka da. Baterura reka da. Banyaganyeza reka da bikanga none tubajije amakuru twumva ko umugabo we ari wa wamukubitaga akamuhohotera mbese ibintu akamukubita ngo aragiye no kumwica ni umunyarwanda avuye Uganda torotse arihungira mu gihugu cyabo umugabo we ni umugande umukobwa ni umunyarwanda ubwo inkoni zari zimurembereje rero azatorotse arihungira he mu gihugu cyabo bavuganye ari kuvuga bavuganye n'abari ushaka kumukuramo umugabo avuga yuko birakunda ruko asubiye wabibugande yemageze ari mu modoka bavuga ko nabagabo ijana batamuterura cyokora nanjye sanze aribyo uvuga ngo ameze nk'uwikoreye beto nayira ntebe ntiwayikuraho nubwo mwaba abagabo 20 ntabwo mwamuvanamo biranga mu bigaragara umugabo ngo ni ibintu byamuteye biratuma atayivamo kandi uwo mugore nawe yari yahukanye ngo yarafashwe nabi n'umugabo nyine nabonye uwo mugore bari kumukura mu modoka biranga yanga kuvamo baraterura biranga baraterura biranga njye nyagera nasanze bari kumukura mu modoka ariko bitari kwemera bagaterura umugore agafata imodoka ariko agakomeza n'imbaraga nyinshi bigaragara ko adashobora gusohoka ubwo nyine yari yahukanye ngo umugabo bari babanye nabi yaramugize imbata yaho yaje gutyo yari afite igikapu mu ntoki agakapu gatoya katarimo n'ibintu katarimo n'imizigo ariko nyine yari yaramufashe nabi wagize amahirwe yo gusohoka mu Rwanda ageze mu Rwanda ikosa yakoze nuko yamuhamaga akamubwira ngo njye nigereyeyo mu Rwanda ageze mu gihugu cyane umugabo we mu bigaragara niwe wabimuterereje. Ibi byatumye tuvugana n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru Superintendent of Police Jean Bosco Mwiseneza avuga ko uyu mubyeyi yari avuye mu gihugu cya Uganda koko maze ageze muri gare ya Musanze atinda guhaguruka mu modoka hanyuma ngo abantu bahita bibwira ko hari ibibazo afite maze barahurura gusa ngo polisi yahageze isanga inteko yaremye bituma baburu kubakurikirana iby'uyu mubyeyi mu mutuzo biba ngombwa ko iyo modoka yarimo twayijyanwa ku cyicaro cya polisi kugira ngo bakurikirane neza ikibazo cy'uyu mubyeyi gusa ngo nyuma yo kumuganiriza basanze nta kibazo afite cy'imyuka mibi nk'uko byavugwaga maze ngo bahita bamwohereza iwabaho yerekezaga mu murenge wa Kimonyi w'akarere ka Musanze. N'umunyarwanda wavaga mu gihugu cya Uganda atinda guhaguruka mu modoka abantu bagira ngo yagize ikibazo ariko natwe batumenyesheje turahagera ariko hari abantu benshi ku buryo batashobora gutuma umuntu agira icyamubaza biba ngombwa ko dusohora imodoka tuyizana mu kigo umudamu ava mu modoka bavugaga ko bamuroze ariko abantu bakwiye kuva muri iyo myumvire yo kumva ko uburozi buhari ariko kugeza ubu ngubu umuntu ni muzima ni umuturage w'umurenge wa Kimonyi mu kagari ka Buramira mu mudugudu wa Kamugeni nta kibazo kugeza ubu ngubu nuko umuntu nta kibazo afite na kimwe kijyanye n'ubuzima bwe niba afitanye ibibazo n'umugabo ibyo ntabwo twabigiyemo ariko we twebwe twari ikibazo twashaka kumenya nyamukuru twashaka kumenya ese ibyo bavuga kuko natwe baduhuruje batubwira ko yaheze mu modoka tumugeza mu kigo ava mu modoka neza atubwira ibye atubwira hatuye nahavuye mu gihugu cya Uganda. Nubwo aba baturage bavuga ko ibyo babonye byabaye kuri uyu mubyeyi bidasanzwe gusa hari bamwe bahamya ko iyo myuka mibi ishobora kubibaho koko dore ko ngatari ubwa mbere bumvise cyangwa se babonye ibintu nk'ibi. Gaston Irembere, BTN TV. Aba baturage bo kuri iki kirwa bavuga ko amambere bashyinguraga mu isambu ya leta nyamara bamaze kuzura ngo batunguwe no kubona abagenzi babo baratangiye gushyingura mu masambu yabo cyakora ngo baje kwandikira akarere kabasezeranya ko kazabaha ingurane none barategereje amaso yaheze mu kirere. Uko byagenze sinabimenya uko byagenze ariko byagenze byaturutse ku karengane kuko mbere bahashyingura bajyaga bashyingura mu giturage noneho leta iza kuvuga ko abantu bashaka amarimbi yo gushyinguramo abantu ubu hari umusaza witwa Kajira
afata isambu ye kuko yari umuyobozi icyo gihe ayiha leta bakajya bashinguramo igihe kigeze mu gushingura kwabo bakajya bateba metero 10 bagashingura mu metero 10 ubundi yapfa bagashingura ku metero 10 hararangira harangiye vuba twakigaragaje banditse kugaragaza amanama yagiye aba hano ku kagari ukagari mu nama ntibaduhengire icyo badusubiza bagaceceka tuza kwibuka nti twandikira akagari tumenyesha umurenge igihe kigeze tongera kwandikira umurenge ariko nta gisubizo bari buduha twandikira umurenge twandikiye kane kose bivuye muri ako kane tujya twandikira akarere kugeza uyu munsi rero biri ku karere igisubizo ntacyo turabona nabonye baza barashingura bakomeza nyine barakomeza bo ahangaha bamaze guhuduza niho bajyaga bajya mu imirima yacu marimbi yahindutse amarimbi amasambu yacu ubwo twarahombye mu guhomba rero twabuze imishinga irimo twagombaga kureba nimba ibiti birimo byakura natwe tukabona ibiti tubakishe cyangwa tubariro none ibiti birimo byaracise kubera ko gushingura aha leta haruzuye bakajya bazamuka mu masambu yacu ndetse hari n'abagabo bakubitiwe kubera ko kubabuza ku ntago bari bushingure mu masambu y'abaturage icyifuzo cyabo ni uko bahabwa ingurane kuri ubu butaka bari gushingurwamo nayo ngo bakayibyaza umusaruro nk'uko byahoze icyifuzo cyacu uko twagurirwa kuko gutugurira ndangurane twebwe dushaka niba hari ushaka ingurane njyewe ntabwo nshaka ingurane kandi mfite ibyemezo by'ubutaka acu rero twadufitisha izi ntusu niho twakoraga umusaruro tukubakisha tukanagurisha abandi ndetse tukashakamo n'ingwe n'abana bacu niho bari kubaka none nta muntu wakubaka ku irimbi nishyakorwa nk'uko mwaduhinguranye yahangaha ikindi hakorwa muduhingurane cyangwa mutayiduhereje mutugurire irimo cyabura se kuko nyine ibi bikorwa birimo nibyo twajyaga tubonaho udufaranga ngahungereye ngabona agasabuni ngabona umwenda wo kwambara cyangwa ngabona n'amakaye y'abana none ubwo byose twarabivuze umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije Imana ruri Munyemanzi avuga ko iki kibazo bakizi ariko ngo bagiye kubanza kugigeza kuri njyanama kugira ngo ugenere aba baturage ingurane iki kibazo turakizi twakirakiriye ubwo twakoraga amadesante muri gahunda ya cingando mu baturage twarakibonye ubu ngubu turimo turakiganiraho n'abakozi tekinike kugira duhe amakuru igihe byatangiriye ndetse turashaka ko tuzashyikiriza inama njyanama kugira ngo yemeze ko bahabwa ingurane kuko ubutaka bwabo n'umurimo urimo bakoreshwa icyo bwagenewe kijyanye n'irimbi Akimana Ernest BTN TV kwishywa mu karere ka Rusizi. Karani baba basinze Ibi byabaye aho umwe mu bakora akazi ko kwikorera imiziga batwi nk'abakarani aha mu gace ka Paul mu murenge wa Muhima yakubiswe na bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare bamugira intere aza kwakurwa n'imbangukira gutabara bamwe mu bakarani mu gahinda kenshi basabye ko aba banyonzi bakubise uyu mugenzi wabo bakagombye guhanwa by'intangarugero ngo kuko n'ubusanzwe aha bari baparitse batemerewe kuhaparika ngo kandi abanyonzi bakaba atari bwo bwa mbere babasagariye ewana polisi igenda ibiteho kabisa gusa wenda ikintu babahanira twabakishije turabumvikanisha ariko nyuma nyine ikosa ryabaye bose bamukubitera imwe afutswe n'abantu bangahe bamusunikiye abanyonzi baparise bari benshi bose bakujyanira ngo twahisemo kubakira kunenga mu nda hari ikintu gisanzwe hano ngo batagomba kuhaparika hari umuntu yaje hano arababwira ati mukura n'aya magare yanyu bashaka kuza bagafata amagare yanyu bakayajyana bashaka kumurwanya arabihoreye abihoreye bije kuba kongera biraza aya masaha 10 bibaye hangaha
mukanya aramubwiye ati arababwiye ati mwebwe muvane hano aya magare yanyu matatwara guko ntago mwemeye guparika hano barangije amagare ntibayatwara ubwo baramufashe bamufatira rimwe hava mu mutipe umwe aramukubita mukubita umutwe amukubise umutwe waunda kubiswa umutwe ahise yitunira kuri rya gare ararifata ati ntago ngiri riva hangaha utambuzije n'ubuyobozi bukahagera kutwe twatura hangaha turebye ukuntu niwe yarababwiye ngo bakure amagare aho ngaho bahise bafata intuze bamufata uwo muhungu bakubise baramusunika musunikira muri kaburimbo hano hagati bamusunikiye muri kaburimbo hagati bashaka kumwe aba banyonzi bakubise uyu mukarani mwe bakorerwa iki ikintu mwabakorera nuko gusangira mutari mwaraba hano yuko bitemewe kuba mukabagira inama kuba baparika hangaha murebye mwabashiramo imiyaga bakamuvuza gusa nta kindi kintu ngiye numva nakora uyu mukarani ararengana yitwaga nde Amita Kidogo ni igikorwa cyatumye na bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare nabo bavuga ko ibikozwe na mugenzi wabo bidakwiye ra munyonzi birakoze ntago bikwiriye bitewe nuko atagiye anbebe gutaje parika tare ya parike bemere guparika ya kwa mutangana ano kuza kwa parika naye naha bakarani yaje kubasagarira nuko mujyana akabaza akagororwa agashyirwa ku murongo barebe ko nta n'ibintu aba yangwe kugakanga abanze kujya gukubita umuntu w'abandi isura dusigiye nuko anatwe agiye kuduteza ibibazo gute aradusemeye kuko akubise umuntu adakora akazi kamwe kandi yamusagariye ahantu akorera wewe kinakoze nuko we ahise yihorera kubera uburakari gusa ku ruhande rw'abanyonzi bavuga ko aba bakarani n'ubusanzwe ngo baba basinze nabo bakabasagarira basaba ko nabo bakagombye kuzajya bigishwa ndetse bakanaganirizwa ku myitwarire yabo uriya mukarani niwe amwiyenjeje wo kuva kare aramuhunga aramukurikirana yamwiyenjeje yaje amusindira mukarani yari yasinze aramusindira yari yasinze ubwo twakoraga iyi nkuru uyu mukarani wari wakubiswe yagizwe intere yari yamaze kujyanwa kwa muganga be yabasha kwitabwaho mu gihe umwe mu banyonzi bikekwa ko ari we wamukubise umutwe akamusigari intere yari yamaze gutabwa muri yombi na polisi BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.